Kira nyishyura ibirayi byanjye. None se kubiriye urabona amafaranga unyishyuye? Amafaranga se? Nzakwishyura kuwa mbere wowe. Kiro ngiye nyishyura. Najya kuranguza iki? Iki? Kiro ngiye nyishyura. Sheri wanabaye. Ndagushita. Sheri wanabaye. Wanabaye sheri. Wewe nyine urumva. Basi ndakwishyura uretse. Ndakwishyura. Urabimaze nabona. Sheri wanabaye. Reka nkubwire, njye nandi gucuruza indobo y'ibirayi yahereye saa 2 birya dore tugeze saa 5, dore indobo y'imishito iruzuye, dore utumye acika njyewe njyewe rwose ntabwo nabyihanganira. Tujye twirukanka ngo bigumishe mwaho filime yawe. Twagiye ntabwo nari nahagarika gushuti kuri coding. Irukanka twirukanka. 1 2 3. Kikuranyishyura ngo habaye iki? Uyu mugabo ni inyamaswa uri koze ibintu ankoreye. Kiro ndakwica. Umva nkubwire ngende. Njye ntabwo nshobora. Akica wana akica twabonana. Kiro nurega ndabonana nawe. Ngo iki? Njyewe ibirayi andiriye ibirayi none uri kuma ibitunguru. Nyine ariko uno mu ari udarutumye. Cut. Yaguta kiro si yitambika. Action. Ntabwo byihangana utumye amafaranga yanjye wayanyishyura. Reka nkubwize ukuri, acitse amafaranga yanjye wayishyura. Atankubita nyine bwira murapiki bwira murapiki. Reka nkubwire kiro njye nkubaze ikirayi cya kirimo hano cyagiye he? Ngusigiye indobo irimo ikirayi kimwe kiri ku mushito kigiye he? Kigiye mugore ndakwica ndakwica. Kiro sovayo uranyishyura. Ntabwo nabyihanganira. Bosi wanyu mugiye kunyishyura. Bosi ari hehe? Cut cut cut. Nsa boss. Wiriwe neza ni? Ego ni amahoro. Ego. Bayinzaniye uyu munsi. Ego ariko bayizanye nta rindi mu rugo, ndababwira ati ndaza ndabishyura nimugoroba. Alo. Nyine niyo mpamvu ntigeze nguhamagara, ubu nibwo ngiye kugera mu rugo, nari nagiye hirya ku isambu. Nibwo ngiye kujya mu rugo ngeze hano i Gasanze, ngiye kugenda nyire nimara kwiriba nkayishima, nibwo kuguhamagara cyangwa tukanabishyura. Cyemuze tugende ngo bagira bate? Hello. Meze bite basaza? Iracamo ye guhitinga ariko ibintu babikaze dushaka amafaranga. Uriya mukobwa se utwaye igare nubaye? Uriya mukobwa rero niwe uri Bugesera. Reka. Niyo mpamvu ushaka kuzajya kumuzana ariko. N'agasire Uriya mwana ni umwana mwiza. Ako se cameraman ya muturage. Cameraman rero nawe. Ati usigaye kera cyangwa sha? Dore ngaba ariya hirya iriya yewega yewega. Afite ikibazo. Baragwaye. Dore ngaba ariya ka cameraman na Fidelia, mwambonye Fidelia dore nguriya. Hirya iri. Dore ngo Tanzania Promesse, mwambonye umunyamutara Tanzania Promesse. Umunyamerika nubaze. Have. Kuna yitwa Mama Shafi. Murango bamwita ngo ha Promesse. Kampala buri mezi. Ni Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Nanjye ngo ni ngaha Promesse niko ndi guhita nivugira. Aha, dore Kiroso tumuguye. Kiroso, uri mu biki? Ubu rero nari ndimo. Ni ibiki? Aha nari kureba akantu hano aho karasekeje, uzi ko nari kugaragara, nari kureba Camiranya TV Show, hari agafilime kasohotse gashyashya. Reka. Yesu, uzi ukuntu kameze? Ewe, ntabwo ni ibanga. Ngo iki? Ni ibanga, kararyoshye. Wambwiye nanjye nkarebaho. Uze kujya kuri Camiranya TV Show, ukande kuri subscribe, ukande share na comment, uraza kureba agafilime ukuntu kameze neza. Reka. Uzi ukuntu kameze? Nari narahumuka kuri imeze igihe ndwaye. Reka. Bye bye, tuza gusubira. Sawa. Yitwa Mama Shafi, ariko yavuze ukuntu ngukunda. Uyu munsi ku mafaranga wenda kongeraho 10,000. Kampala buri wese ararekaramye kugira ngo ikiriya. Ngamaye nka buri munsi nguko byatangiye. Naragafashe, uzi ukuntu bimeze? Iyi nzu ni iyanjye rero, ariko ubu ngubu sha ndashaka kugurisha ubukene bwanjye. Ni wese Papa Shafi? Iyi ni Papa Shafi, nuko naje nambaye agashati k'igitenge, ariko kugira ngo ugaragare ko nyine uri Nta bikaze. atari iyawe. Oya, ni iyanjye. Ni iyanjye. Mama Shafi, umugabo wawe ko umurusha ubwiza we? Yo, kubera Imana. Yego, ako mana. Ndamukunda, turakundana. Yego, ako mana, urugo rwanyu Imana ijye iruha umugisha. Bye. Poromesi kutabanguka ngo namaye nka buri mezi. Kampala buri mezi. Kampala buri mezi, uzi Kampala buri mezi, ko mama nawe byarakubabaje. Nta kibazo. Kinga tugende, nta kibazo, hano hari umuhungu uhari. Yego rata. Iyi ni nyiri arahari, araba ari kuhareba. Yewe, tubanguke tugende. Yewe, turebere ibyo ari byo neza. Ah, Kampala buri mezi, banguka. Niko Papa Shafi, ngo ngwiki? Papa, ubu ni njye ndi gushaka kuvuga muri gutanga amafaranga make, kandi njye ndashaka. Uriya ngo ninde? Uruhe? Uri usigaye? Uriya ni Papa Promesse, dore kuri yarigeze yavuye ka Paramirembe, none nawe ari gukora. Ntabwo ari Papa Promese, ni Kampala ngo ni Kampala Promese, Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Mwese mugiye? Ubu ngubu turi gushaka gutembera ibisagara byacu. Hano hose nahanjye ndashaka kuhagura. Reka Mama Shafi, umugore wawe gasha nakuki mana. Zamutwara wa mugabo. Ntabwo namutwara. Kampala buri mezi, banguka. Ariko Kampala buri mezi aba yabirakarisha. Umva se. Tugire vuba, katinga vuba, katinga vuba, tugire. Katinga vuba. Yewega, yewega. Bijya bisaba yuko uyu mutipe kwa afite amadolari. Ngo ni Papa buri mezi. Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Kampala buri mezi. Hakuri umuhanga, iryo zina ubu waribonye ute koko? Tanga phone, tanga phone wowe. Urareba? Turusha kujya kunywa inzoga z'abagabo. Kunywa inzoga z'abagabo he? Iriya nzu niyo mpamvu igiye kugurwa. Yego. Kunywa inzoga z'abagabo. Okay, sawa. Ni sawa. Mubibona aka kanya, twebwe rero turi kuri scene, ngo Gacabiranya TV mujya mwumva ngo Ni icyamamare. ngo wakunze abagore cyane ndetse n'abakobwa. Mukomeze mumbeshyere. Moyi, ugira ibanga cyangwa ntaryo ugira? Ndarigira. Ibanga rya mbere ni iki? Ngo nguki? Ibanga rya mbere ni iki? Nibyo wakoze. Kigoryi ya, dore wa mukecuru Fideliya nyine, wa mumeri wa ntuza wanyi mugore, ngo ni mama wa Cabiranya. Bimeze bite meri we? Meze neza. Dore ukuntu ndeba, ariko ureba neza disi we. Sawa nyine. Banza aricyo Cabiranya yagukundiye. Gukunda mama. Yo, noneho hano hari ikintu kimwe mbashije kubona. Niko wiriwe, amakuru yawe? Uyu arasa nk'uwashonje. Bajya bavuga ngo, ndeba hano nkubwire, umugabo yari avuye i Bugande, urumva nawe baramubeshyaga ngo uvuye i Bugande aza ngo nimba ngo yacanye itara, ngo yacanye itara. Iryo tara ucanye ricaniye nde? Watubwiye. Reka badufate agati. Dore Emi wa undi mwakunze muri ya filime ngo nimba ari nyirakuruwande akunda umugore w'abandi, aca inyuma abagore na nyir'urugo rwose. Ako Emi, kariya kazi ninde wakakwigishije? Kariya se? Nta muntu wakanyigishije, n'ibintu byanjemo mu mutwe wanjye cyangwa se muri mind zanjye. Ubwo rero tutagiye kure, ufite professionnel mu guca inyuma abagabo, abagore b'abandi. Oya, ntabwo ari ukubaca inyuma, ahubwo ni filime, apana kubaca inyuma bya nyabyo. Mu buzima busanzwe se ukunda abagore nk'uko muri ya filime twabibonyemo? Oya, mu buzima busanzwe ntabwo nkunda abagore cyane. Ah, kuki utabakunda kandi baba bakubyaye se? Kuba barambyaye ntabwo bivuze ko nabakunda. Yes, hano turi kumwe n'umuntu mwamenye cyane, ari wowe bakwitana. Yakubwe nk'umuntu mwamenye cyane na cya kirara bise ntuza Rutamu. Iki kirara rero bakiziho ngo kwiriza, ngo ajya hirongoza, akiriza nyine. Ya hano hirya hari ukuntu nyine tujya twihera tugakora inama.